bana tuganire uyu mwanya wanyu. urugwiro ni kimwe mu bintu bifasha kubaho mu buzima wishimye, kandi ibyishimo iyo ubifite mu mutima nta kindi kintu uba wumva kuri wowe cyakugiraho ingaruka, kubera ko ibije byose ubirenzaho kuko uba ufite ibyishimo muri wowe. Niyo mpamvu radiyo IRTV FM ijwi ry'urugwiro ihari kugira ngo yongere kugarura urugwiro muri twebwe. Dutega amatwi radiyo IRTV FM ijwi ry'urugwiro, ukurikira ukanda *akadomo IRTV akadomo FR, tubashe kugira urugwiro twiyumvira radiyo IRTV FM ijwi ry'urugwiro. Inshuti bakunzi mukurikiranye IRTV ijwi ry'urugwiro, reka nongere mbahe ikaze by'umwihariko bana bato, inshuti z'ikiganiro umugani w'ijwi ry'urugwiro. Tugeze kuri ya masaha dukurikiraho iki kiganiro, kandi ndizera yuko mwe mudukurikiye kuri YouTube channel IRTV 50, namwe turi kumwe 5/5. Ndabona neza ko byose bitunganije muri kudukurikira. Nejejwe no kubaha ikaze kuri uyu mugoroba, ngiye gukomeza kubacira umugani. Ikiganiro umugani w'ijwi ry'urugwiro mushyizwaho nanjye Andre Isaka, ndi pari mu Faransa. Muri kudukurikira muri hirya no hino ku isi aho abumva ururimi mvuga muherereye. Ndarika ababyeyi, ndarika abakuze, abavandimwe n'abandi mu muryango gufasha abana gusobanukirwa amagambo aba ari mu mugani nciri y'abana. Kandi nyamuneka muze kwibuka ko umugani bawukurikirana cyangwa se bawuca ari ninjoro. Kirazira burya mu Kinyarwanda guca umugani ku manywa. Bana bato, iyo uciye umugani ari ku manywa uhinduka umuserebanya. Nuko rero muramenye kiraziririzwa. Abantu mushobora kuba mudukurikira ari ku manywa, mwihangane mutegereze ko buza kuba ku mugoroba, cyane cyane nkamwe muri kuri YouTube muze gukurikira umugani ari ku mugoroba, hataza kugira ubu umuserebanya akagira ati ni umugani w'ijwi ry'urugwiro watumye mba umuserebanya. Kirazira rwose, kandi kiraziririzwa mu muco wacu w'Ikinyarwanda. Uyu munsi rero nabazaniye undi mugani. Bana bato, inshuti z'ikiganiro umugani w'ijwi ry'urugwiro, mumwe mudukurikiye munyuze kuri *akadomo IRTV akadomo FR, namwe mudukurikiye kuri YouTube channel. Ndabaha ikaze mwese, abandeba amaso ku maso, nimukomere kandi mugire umugoroba mwiza. Ngiye kubacira umugani, ntabwo ndibuze kubarambira. Ibidasanzwe uyu munsi ndaza kugerageza gusobanura amwe mu magambo akomeye ari muri uyu mugani, kandi nkuko mpora mbigenza ahagana hasi mu bisobanuro by'iki kiganiro kuri YouTube ndaza gushyiraho ibisobanuro by'amagambo akomeye aho mushobora kubisanga, ndetse n'inyandiko y'uyu mugani aho mushobora kuza kuwisomera. Mbyita inzira mu Kinyarwanda cyangwa se link, cyangwa ari mu Gifaransa, byaho iyi nkuru mba ngiye kuyibandikira kugira ngo mube mushobora kuyisomera none n'ejo bundi. Kandi burya gusubiramo nibyo bituma tumenya neza ibyo twagiye twigishwa. Dufite amahirwe, basogokuru imigani bayicaga badafite aho bashobora koza kongera kuyitwereka ngo tuyisome. Nuko ariko kubikoranabuhanga aho tugeze uyu munsi dushobora kuyibereka. Bana bato, by'umwihariko ngusuhuze David, n'umwana muto w'inshuti yanjye ukurikirana IRTV ijwi ry'urugwiro aho aherereye mu gihugu cy'Ububiligi. David, nizere ko uyu mugani uraza kukubera mwiza, kandi aho uza gusanga hari ibintu bikugora ushobora kunyandikira kuri WhatsApp guteranya 337 45 53 hanyuma nkagusobanurira biruseho, kandi n'ababyeyi bagufasha. Kimwe na David n'abandi mwese mudukurikiye muri Amerika, muri Canada, mu bihugu byo muri Aziya byose, mwese ikazi. Ntabwo ndambiranye rero abadukurikiye kuri radio, reka gato twumve indirimbo tugaruke mu kanya nanzika.
Turatashe ducyuye ibyiza twabigambiriye dukeye ducuranga umuco w'iwacu niwo uranga abasekeye u Rwanda. Turatashe amakombe amakombe turatashe amasimbi amasimbi turatasha bataruka kubinda twazindahira gusumba. Nimuseze museka mwese mwizirwe mugeze nejo muri amasonga tigeze asunga muri ingenzi. Turatashe amakombe amakombe turatashe amasimbi amasimbi turatasha bataruka kubinda twazindahira gusumba. Reka ngushime inshuti mukunzi ukomeje gukurikirana gahunda za IRTV ijwi ry'urugwiro. Ibirango bitweretse neza ikiganiro twinjiyemo aho mperereye pari mu Bufaransa ni ku mugoroba. Nsinzi wowe amasaha ufite. Ikiganiro ni wa mugani w'ijwi ry'urugwiro, ni ngiye ukikugezaho Andre Saka. Bakunzi b'ikiganiro cy'umugani w'ijwi ry'urugwiro, nongeye kubaha ikaze muri uyu mugoroba. Ndizera yuko Imana yabarinze impagarikiye n'ubugingo mukaba mukiri amahoro aho muherereye hirya no hino. Unyurira amaso mu idirishya dufite umugoroba mwiza, namwe kandi ndizera yuko ariko bimeze mu karere. Bantu mudukurikiye hakiri ku manywa uyu mugani muri kutwumva kuri radio, byajya biba byiza mudukurikiye kuri IRTV 250 ni YouTube. Tuba twanyuzeho live ukaba ushobora kumva uyu mugani bibaye ku mugoroba. Burya kirazira rwose kumva umugani ku manywa. Ntabwo ndibuze kwirengagiza icyifuzo cy'umukunzi wacu Cecile wadusabye kuba namusobanurira umugani yashatse ko twaganiraho mu kiganiro cy'ubushize. Umukunzi wacu Cecilia uri mu gihugu cya Norvege yadusabye yuko twamuganirira ku mugani ugira ngo ageze aharindimuka. Inkomoko yo kuvuga ngo umuntu ageze aharindimuka ni iyihe ndaza kuyivuga, ariko kuko mfite umwanya utari muto reka mbanze nkomeze ikiganiro. Nyuma icyifuzo cy'umukunzi wacu ndaza kukigarukaho mu kanya. Ngiye kwagezaho inkomoko y'imvugo igira iti aho Karago usize akabando kawe. Ndanyarutsa ndavuga mu magambo makeya aho bagira bati aho Karago usize akabando kawe. Hanyuma njye ku kivuzo cy'umukunzi wacu. Nawe iyo wifuje yuko twagira icyo tuganira cyangwa ikirari cy'insigamugari twagusobanurira, uratwandikira ku guteranya 337 4553383 ni nimero yacu ya WhatsApp, cyangwa ukajya kuri IRTV herekeye ibisobanuro byabo turibo uhita uhasanga izi nimero mba nkubwiye ukatwandikira, ndetse wanatwandikira kuri email ngeyisa@irtv.fr. mumbabarire nari mbicurikiranije. Reka rero twanzike, ariko mbere ko twanzika mbanze nsome ku mazi kandi nange mwanze mubwirane tumaneho dukomeze. Bana bato nshuti z'umugani w'urugwiro, imigani iri guca ishobora kuba ibavuna kwisobanukirwa, gusa mutega amatwi kandi musabe ababyeyi banyu yuko babafasha kwisobanukirwa. Ngusuhuze David uri mu gihugu cy'Ubirigi, n'umwana utari muto w'imyaka irenze ku 10 ho gato, ukunda umugani w'urugwiro na papa we Michel umufashe gusobanukirwa iby'uyu mugani. N'abandi kandi ntavuze amazina aho muherereye hirya no hino, mwese ndabifuriza kugira umugoroba mwiza, musobanukirwe n'ibiganiro tuba twabagejejeho. Abari muri Amerika, abantu muri Aziya muri rusange, mwese ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mu mugani w'ijwi ry'urugwiro. Ni mukanya. Wa mugani w'ijwi ry'urugwiro reka ngutangire ngira nti aho Karago usize akabando kawe.
ntago mbicisha amatsiko, gusa abantu mugira amaseka cyangwa se ibitwenge muze kwihangana. Uyu mugani bawuca iyo bacira umuntu amarenga banga kumumwaza. Iyo babonye umuntu rimwe na rimwe ashobora kuba ari umunywanyi cyangwa se ari umuntu wibashye, bakanga kumumwaza kandi hari ibintu akoze bitari byo, bakanga kumumwaza ku cyo yirengagije, nibwo bamubwira mu kinyabupfura bati aho gakarago usisa akabando kawe. Uyu mugani wakomotse ku magambo uwitwa Bushaku wibwishaza, aho ni muri Kibuye niko kera bahitaga, yabwiraga munywanyi we Ruhararamanzi wibuheruka. Mu buheruka naho ni Ibyumba, ubu ni mu majyaruguru, ntumbaze ngo ni mu kahe karere. Mu buheruka yari amufatanye n'umugore we mu buriri, abaguye gitumo nuko babuze uko barengagiza nyamugore, ashyira umucuti we mu karago aramusohokana. Ubwo ntumbaze uko babigenje, gusa ntibagira amahirwe. Hari akabando yari yitwaje kari hirya aho ngaho kegetse mu nzu, kaba karamuraburije nk'uko babivuga mu Kinyarwanda. Icyo gihe hari mu mwaka w'1900 utararengaho mike, mbere y'umwaduko w'abazungu gato, niho ibyo byabaye i Buberuka. Byabereye mu Bwishaza n'umugabo wo mu Buberuka witwa Ruhararamanzi. Abo bagabo bombi, uwo mu Bwishaza n'uwo mu Buberuka, mu Bwishaza ni ku Kibuye, mu Buberuka ni Ibyumba. Ubwo ndagira ngo mu bisobanukirwe, abo bagabo bari inshuti. Abo bagabo bombi, uwitwa Bushaku na Ruhararamanzi, baruzuraga rwose bikabije, kandi bombi bakamenya gusetsa, baringaniriza niko babavuga, bari buje urugwiro, mbese nka bya bindi nkunda kuvuga. Bari mu mutwe w'ingabo za Rwabugiri witwaga Ingangurarugo, bari bafite aho bahuriye, bari intore zatorejwe hamwe. Reka nsuhuza abuzukuru n'abuzukuruza b'abantu babaye mu Ngangurarugo, kandi amatwara yazo meza ajye akomeza kuranga azemera. Bukeye Ruhararamanzi akungikana n'umugore wa Bushaku, namwe mu nyumvire, akajya amwoherereza intashyo rwihishwa. Iki gihe navuga ngo yajyaga amwoherereza twa message kuri WhatsApp rwihishwa, kugira ngo abasore bumve uko byagendaga. Rimwe rero Ruhararamanzi agenderera Bushaku, agezeyo ubwo yaragiye Ihehe. Ruhararamanzi yaravuye i Buheruka agiye Bwishaza, agezeyo asanga adahari, nyirugo asanga ntawe, ariko ngo yari yagiye hafi aho ngaho, ntabwo yari ari kure. Gusa inshuti z'ijwi ry'urugwiro, ntabwo ari byiza iyo usuye mu mwanya wawe uri umuntu w'umugabo, iyo wiyubaha, iyo usanze adahari uri kubura ugataha, kuko naho umugore we yakwakira bishobora konona umuco wanyu. Aramutse aje agasanga baguteretse kandi adahari, kereka kubwiye ati ba wicaye gato ndaje, ndacyari kurwana na mbuteyaje cyangwa n'ibindi. Ariko burya iyo ugiye kwa munywanyi wawe ugasanga ntahari, uri inyangamugayo, wararezwe, uri umwana ufite iyo avuka, urababwira uti ntacyo, nzagaruka papa runaka ahari, nk'uko ba nyir'urugo bitwa muri iyi minsi, bafite abana bababitirira. Ngayo rero undi we rero asanze munywanyi we adahari, aricaye, kandi munywanyi we ntago yari yagiye kure. Yiganira n'umugore wa munywanyi we, bigezaho amusaba ko baryamana. Ng'ikibazo aho kiba kiri nuko abantu bakuru babiri badahuje igitsina, iyo bari kuganira bigatinda, abagabo batari bake ariko batari bose bashobora gutandukira. Mukabushaku rero nawe arabyanga, ariko umubiri uramuganza, yabitewe nuko azi ko umugabo we atagiye kure, nuko asezeranya Ruhararamanzi ko yazagaruka. Aramubwira ati uzaze umaze kabiri, mbese ugende usibire none n'ejo, ejo bundi uzaze azaba yazindukiye kure. Nimunyumvira, reka nsome ku mazi gato, ngaruke mu kanya dukomeza.
ntarambiranye, ndibaza yuko mutaratangira kwibagirwa icyo turi kuvugaho. Ni abagabo babiri bari inshuti. Ruhararamanzi wari wazindukiye mugenzi we Bushaku ku Kibuye avuye ibyumba, yasanga adahari, agashaka kumwononera, agashaka kumusambanyiriza umugore akamuha randevu ngo yaramukunze kuva kera. Rero bitewe nuko nyamugore yarazi yuko umugabo we, ese ubwo umugabo we ninde? Ni Bushaku. Nyamuneka mujye mukurikirana y'urugwiro mufite aho mwandika kugira ngo musobanukirwe neza niba byari by'insigamigani, mumenye neza ibyo aribyo. Kandi turi mu mwaka w'1900 niho ibi byabaye. Ruhararamanzi rero yaje gutaha asubira iwabo ibyumba. Namwe munyumvire kuva ku Kibuye ugasubira ibyumba, kandi bakakubwira ko mu minsi mike uzagaruka, nta kindi kikugaruye ari ubusambanyi. Mwabantu mwe, ibi bintu murumva ko atari ibintu byiza. Nuko gusa asiga atumye uwo mugore ngamubwirire umugabo ko yaje nahamusanga ari yerurukije di, ati rwose muze kumbwirira boss yuko nahageze ngasanga. Reka twikomereze. Nimugoroba Bushaku aratunguka, umugore amubwira ko Ruhararamanzi yaje nahamusange, ariko ntiyamuhingukiriza ko azagaruka nyuma y'iminsi 2 kugira ngo Bushaku atazagungira akaguma aho ngaho isezerano rigapfa. Urumva ko n'umugore umugambi mubisha wo guca umugabo w'inyuma yaramaze kwinjiramo, kandi bari bamuteye imitoma yamufashe. Ya minsi ishize Ruhararamanzi araza asanga Bushaku yazindutse koko, ariko ubwo nubwo yari yazindutse Ruhararamanzi nawe yamaze kuhagera, Bushaku yageze mu nzira yumva ntameze neza, bya twita mareze, yumva rwose ari kurwara, kandi ati sinazinduka narwaye. Arakimirana, mu yandi magambo arahindukira. Gukimirana burya bivuze guhindukira vuba, kandi ugahindukira utageze iyo wari ugiye. Arakimirana aragaruka iwe. Hagati aho rero Ruhararamanzi ubwo yari kuganira na nyamugore, bimaze akanya baheza abari aho bajya kuryama. Namwe munyumvire mwabantu. Nuko haciye akanya abari ku irembo babona Bushaku aramaguje aragarutse. Umugaragu w'umugore we abonye ko aza gusanga Ruhararamanzi aryamye, yikanyira mu rugo. Kwikanya sinzi nimba ni nko kwikokomora. Yikanyira mu rugo, ahagarara mu muryango, aburira nyirabuja ko umugabo aje. Mukabushaku abwira Ruhararamanzi ati igumira ha ku buriri ndamurindagiza, ninsohoka ngutwarire mu karago, dore ko kera nta mugore wo mu bakomeye wasohokaga atitwikiriye akarago. Urumva ko byari ibintu bitari buze gutungurana, niko byari bisanzwe bimera ko umugore wo mu bantu bakomeye asohoka yitwikiriye akarago se, cyangwa navuga ngo yakizingiyeho ku buryo nyine agendera mu kirago kugira ngo abo bakarago bataza kumureba. Kandi mu bice kwereka no kwambara byabaga ari ntabyo, bwari n'uburyo bwo kwambara. Reka nsome ku mazi gato ngaruke mu kanya dukomeza tugana ku musozo, ariko ntabwo iki kiganiro nkirangiza ntakomoje ku cyifuzo cya Sisilia uri muri Norvege, wadusabye yuko twamuganirira ku nsigamigani nkuko mu kiganiro cy'ubuzima nabisezeranye. Rero ndanyarutsa nacyo nze kugikomazaho. Nuko Bushaku araza, urumva ko nyamugore yari amaze kubwira umugabo bari bari gusambana ati gumira handaza kugusohokana mu karago, n'ubundi nta gitangaza kirimo, turi abantu bakomeye dusohoka twitwikiriye akarago. Bushaku rero araza arasuhuza umugore, amubwira yuko ageze mu nzira. Bushaku aganirira mbega umugore we uko bimugendekeye, ati ngeze mu nzira numva simeze neza ndagarutse, ariko umugore amuha inzoga baraganira. Nyamuneka muri iki gihe cy'iterambere ntabwo umuntu urwaye anywa ku nzoga, bamuha imiti, ariko cyane byari bitwaye bamuha inzoga. Nuko ariko
akajya aramurindagiza gake gake ngo arebe ko yaza gusohokana rya habara rye Ruhararamanzi. Ariko Bushaku nawe akaba yakebutse hirya akabando akabona iruhande rwe, arakitegereza asanga ari aka Ruhararamanzi, ariko arenzaho arabyihorera ntiyabaza ati yemwe aka kabando nakandi. Bigeze aho Mukabushaku agana haruguru ashyira Ruhararamanzi mu karago, bajyamo bombi aramusohokana. Ntago ari ugusohokana umuntu bya bindi byo kumujyana muri restaurant cyangwa se n'ahandi mu gitaramo, uya basohotse mu nzu bari kumwe mu karago. Nuko Bushaku nawe kugira ngo amenyeshe Ruhararamanzi ko yamumenye, dore ko bombi bari bazi no gusufa cyane, yivugisha mu marenga ati aho gakarago wagenda wagira durusize akabando kawe. Niko yarari kumucira nk'amarenga, ni nkaho yakamubwiye ati erega naka wigasiga, naka rwose wisiga ikikuranga nabimenye dore ni nkaho yamuvuze mu izina mu yandi magambo. Gusa Ruhararamanzi yarabyumvise aratwarwa kwita igitwenge arisekera. Nuko Bushaku nawe bibuko nawe araseka, Ruhararamanzi ava mu kirago ati hoshi. Nuko baricara banywa inzoga babihindura ibitwenge, ariko nyamugore birumvikana yarari gutagatwa, byari byamuyobeye atatswe biri buze kugenda. Bushaku ntiyabyitaho, asa n'ubizimanganya kuko yari inshuti ikomeye na Ruhararamanzi. Kuva ubwo rero baba babonye umuntu ushaka kwigira inyoni nyinshi, nyamara ibyo byamenyekanye bakamubwira mu marenga, banga kumwaza bati aho gakarago usiza akabando kawe. Gusiga akabando no gusiga ikikuranga. Reka mberero nsubitse, ariko ndacyakomeje ikiganiro nze gukemura icyifuzo cya munywanyi wacu uri muri Norvege Sicilia, washatse ko twamuganirira ku kirari cy'insigamugani. Wenda ashobora kuba afite uko yibuka, ariko akaba atakibuka neza, kigira kiti ageze aharindimuka. Reka nditse gato nyuma y'uyu muyugiri ndaza twanzika. Nimuteni namwe intore muyikimbagira n'icyeza, abareba bazabwira abandi ko mutigeze mubirigwari. Turatashye amakombe, amakombe, turatashye amasimbi, amasimbi, turatashye abataruka kurinda twazindahira gusunga. Nimutere muroye mwese musasane amajwi y'urwunyu, museke utane mutari wenye mukirimba. Ahari nsigaje iminota mike kugira ngo binkundire, ndaza kunyarutsa ndaruhukamo nk'inshuro imwe. Bakunzi bijwi ry'urugwiro Sauti ya Kirafiki aho muherereye hirya no hino, reka dusubize Sicilia tubajije ati ese ikirari cy'insigamugani kigira kiti ageze aharindi mwaba muzi aho gikomoka? Ntabwo rwose twahayoberwa, tugiye rero kuhabwira nawe, kandi ufite icyo wifuza ko twazakubwira watwandikira ku guteranya 33775533821 ukatubwira ikirari cy'insigamigani wifuza tukaba twakikubwira. Ushaka wacyandika no muri comment kuri YouTube, nimba dukujye kuri YouTube nabwo twabibona. Nkunda ibiganiro by'umuziki ndetse nkunda n'ibiganiro by'inyungurabwenge. I have come to love myself for who I am, for who I was. Nkunda amakuru ya siporo. It's a penalty for France. Ndetse nkunda n'ibiganiro by'iyobokamana ntaretse n'amateka. It's the only home to life in the universe. Why? Sinareka gukurikira radio RTV kuko ibyo byose birahanyura. Njye nyikurikira nkanda wa/IRTV/FR. Naho wowe? Nanjye
uyu mugani rero ugira uti ageze aharimuka bawuca. Iyo babonye umuntu wari ufite ibintu hanyuma akaga kabimumaraho agasonza isangu, ese gusonza isangu ni iki? Nibwo bavuga ngo naka ageze aharimuka, wakomotse kuri Rugara w'igiseke na Nyagisenyi ho mu Busanza, ubundi ni Butare ariko akarere ntabwo nkazi. Ibi bintu byabayeho mu mwaka w'1900 muri iyo myaka hagati aho ngaho. Mbere yaho ku ngoma ya Rwogera hateye inzara. Mbere y'1900 ku ngoma ya Rwogera ntabwo ibintu byari byoroshye, ntabwo byari byatewe n'intambara hirya no hino. Uya hateye ibyo bita amapfa, hateye rwose inzara, bahita Rwarugereka, ariko irakomera cyane bigeze ku ngoma ya Rwabugiri. Ubwo aho ngaho mu karere ka Busanza uwitwa Nyiramavugo nyina wa Rwogera yari ahafite umuhingisha w'ibwami witwaga Rugara, arahingisha bituma aba umukungu muri ako karere, atwara abantu neza. Iyo ngiyo Igiseke na Nyagisenyi kera hahoze ari muri komine ya Ruhashya, ubwo abibuka amakomine ya kera muraza kuhamenya. Gusa yahakoze umushinga wo kurwanya inzara, nimba ariko nabivuga. Aho rero Nyiramavugo, mumbabarire gatoya, aho Nyiramavugo n'umuhungu we batangira guhingisha. Aho Nyiramavugo n'umuhungu we batangiye hima Kigeli Rwabugiri, yimana na nyina Murorunkwere. Uyu Murorunkwere nzamugarukaho birambuye, nzamugarukaho rwose mu minsi iri imbere. Inshuti y'umukunzi w'umugani w'ijwi ry'urugwiro, uyu Murorunkwere reka tube tumutwaye gake, tuzamugarukaho. Murorunkwere rero azungura urugo rwa nyirabukwe, birumvikana. Rugara agumya kumubera umuhingisha, kandi inzara irangira komera. Abanyabusanza bakajya guca inshuro kwa Rugara, akabaha ibyo bararira. Bajya ibwami gufunguza, bagatuma kuri Rugara akaboherereza imboho zo kubaha. Mbese kugira ngo byumvikane, Rugara yari nka trezoriye, yari umubitsi. Bukeye abashonji bagikanyakanya b'Ibusanza bajya inama yo kwiba Rugara, bamusahura byose, ibigega n'imitiba barabyesa, ariko atinya kujya kubivuga ibwami. Ibi bijya bibaho ku bantu bakora mu mabiro, bagira ibibazo bakabihishira, bati aya mafaranga buze tuzashaka ndi tuyashyireho, ejo ibyitwa dite bikabatungura. Burya si byiza iyo wagize ikibazo urakivuga kandi ubukibwira abantu. Bukeye rero ibwami bamutumaho ngo yohereze imboho zo guha abashonje. Intumwa iragenda iti ibwami ngo zana imboho zo guha abanyanzara. Rugara byumvise ati mbigenje nese kandi bahungu ko natinye kubwira ibwami, none nkaba ntafite imyaka yo kohereza. Ndagira ngo musobanukirwe ko uyu Rugara yari umuhingisha wagombaga no kuba ahunitse bya bindi yahingishije. Biramushobera, noneho yigira inama yo kujya kubwira ibwami ko imyaka yashize. Imyaka ntabwo ari 2022 cyangwa se 2000 n'iyindi. Imyaka bishatse kuvuga ibishyimbo, bishatse kuvuga amashaza, bishatse kuvuga amasaka, uburo, bishatse kuvuga inkori n'ibindi kera byahingwaga kandi bikarwanya inzara, byashoboraga guhunikwa. Aragenda abwira Nyirakigeli Murorunkwere uko byagenze, ariko murabyumva ko bitari byoroshye. Wakibaza ngo yabyitwayemo ati ndaje mu kanya, mureke nitse gato hanyuma dukomeze. To believe
Hold me lead me, catch me. Want you to dream. twari tugeze aho byagaragaye ko ibyo kurya byabuze mu bigega, uwari ubishinzwe ari we Rugara agafata umwanzuro wo kujya kwisobanura kuko bari bamutumyeho. Abashonji rero bamaze kumva ibyo abwiye mu runkwere ko nta byo kurya bigihari, batera hejuru bati imyaka irahari rwose turabizi. Ibyo Rugara avuga ni ukwangira ngo abone uko abigurisha. Nyirakigeri ararakara abaza Rugara ati imyaka yanjye yamazwe nande? Rugara aribaza ati nimvuga ko yashize barabona ko mbeshye, kandi nimvuga ko yibwe barambaza icyatumye ntabivuga mbere. Nuko afata umwanzuro nakwitububwa aricecekera. Nyirakigeri ahamagaza abantu arabatuma ati nimujyane na Rugara mu ndebere ko imyaka ihari kandi mugarukane. Intumwa ziragenda zisanga nta myaka irangwa igiseke. Ntabwo ari mu giseke, ni igiseke ahangaha i Butare. Nuko basanze nta myaka ihari babaza Rugara bati ibi bigega n'imitiba bingana bitya byamazwe nandemwa? Rugara arasubiza ati baranyibye rwose ntinya kubibwira ibwami, kandi namwe murumva ko biteye ubwoba. Abandi batireka aba bantu bangana barya batuye ku rugo rwawe hamwe n'abarinzi babibana ibintu bati abashonji bavuze ko ukuri koko ubanza ushaka kuzabigurisha. Barahindukira bageze ibwami babwira Nyirakigeri ko nta myaka iri kwa Rugara koko, bongeraho baturebye ko kubanza yarayigurishije. Nyirakigeri abaza Rugara ati mbwiza ukuri, aho wanshyiriye imyaka rwose byagenze bite? Mbega birakabya. Rugara ati barayibye. Nyirakigeri ararakara yitera hejuru. Ese navuga ngo atera inguti ya hejuru, ariko nabantukanye siko mvuze. Gusa rwose arababara cyane. Abaza abaraho ati uyu mugabo nkwiye kumugenzane. Abandi barahora. Abonye ko bahoze ati ntabwo gutanga umuntu kwari gufata umwanzuro wo bamwica. Ati ntabwo mutanga, ahubwo nciye iteka ko ntaho azatura. Amugize ruvumwa karabaye. Reka tubitekerezeho. mwe muri kuri YouTube mukore komenti, namwe muri kuri radio mwe musobanurira abana uyu muyugiri udufashe kuruhuka, kandi mbifurize kugira umugoroba mwiza. Mbibutse ko mushobora kugira uruhare muri iki kiganiro mudusaba ko twagira icyo tuzabaganiriza. Ubutaha mutwandikiye kuri WhatsApp guteranya 337 4 5 naho mukanya. Dukomereza aho twari tugeze rero. Twari tumaze kubona uburyo baciye iteka bati Rugara ntazagere ahatura, mbese bamugize ruvumwa. Nuko Rugara arasenyerwa, aragenda ajya mu nshuti ze zari ziririya ikinyamakara. Bantu bari ikinyamakara mwese ndabasuhuje cyane, ni ku Gikongoro cyangwa muri Nyamagabe y'uyu munsi. Arariyo ngiyo ndetse aranahasibira, ariko za nshuti ze zimenya yuko ibwami baciye iteka ryuko atazagera aho atura. Bagira ubwoba, izo nshuti zigira ubwoba ziramwirukana. Rugara azinga amadeyi, arahambira n'abana n'umugore, mbese abura amacyo. Ariko ubwo inzara ikaba nayo irabarembesha. Araboneza no ku musozi wa Rukondo, ni Bufundu aho ngaho. Abantu bari Rukondo, ese niko bakihita Ibufundu, muraho murakomeye. Iyo nayo hari inshuti za Rugara. Aharara rimwe, ariko nabo inkuru iba yabaye kimomo
bimenyekana ko haciwe iteka ry'uko atagomba kugira iyo atura, nabo baramwirukana. Ibintu birakomera, bamaze kumujujubya, noneho yigira inama yo kujya irubona iyo nzanyaruguru ku bavandimwe be. Gusa yashakaga kuzambuka ngo yigire i Burundi, ashyira inzira aragenda, nuko aterera igisi cya Kigasari. Sinzi nimba muzi igisi cya Kigasari, abantu benshi bazi ibisi bya Huye, ariko hari n'ikindi gisi bita Kigasari. Aragiterera, manza kimeze nka Ndusu, ntabwo nacyuriye, ndetse na Ndusu ntabwo nabajije kuyurira, ariko narayitegereje. Ni imisozi itoroshye kuyiterera. Aterera Kigasari, igisi cya Kigasari, arakizamutse, ageze mu gikombe ikimanga yaho bita muri Birogo, isereri iramuzabiranya, iramugusha. Kandi aho ngaho muri Birogo ntabwo rwose ni ahantu habi cyane, harahanamye, ni nka Ndusu abayizi. Aratemba iyo ngiyo, aramanuka mu manga, arashengagurika, akuriza mu gupfa. Umugore n'abana nabo inzara irabanogonora. Nuko uwo mugani waduka uko ukwira i Rwanda, kuva ubwo babona umuntu usabaganywa kubera gusabaganywa, kuzungera, usabaganywa kubera inzara y'isangu, kandi mbere ari we umukiro wabarirwagaho, bakamugereranya na Rugara, bati ageze aharindimuka akarugara. Kugera aharindimuka, ubundi ahantu harindimuka ni nk'ahantu hamanuka cyangwa ahantu hashobora gutenguka kubera ukuntu hahanamye, hakarindimuka hakamanuka iyo ngiyo hasi. Nuko rero babona umuntu uri mu mage wakennye, kandi yari afite ibyo kurya kera hashize gato, bati ageze aharindimuka akarugara. Wari ugeze ku gisi cya Kigasari, mu gikombe cya Birogoro, isereri ikamuzabiranya, akarindimuka. Nguko uko bavuga, bati ageze aharindimuka. Aharindimuka bishatse kuvuga imanga y'intagendeka, mbese ni ukugera ahantu harindimuka, ni ukuba kugera ahantu ukaba uri mu makuba, ahantu harindimuka uri mu makuba y'injyana muntu, kandi ntabwo harenga. Gusa twihanganisha abantu mwese mugeze aharindimuka, bari hirya no hino, nshuti z'Ijwi ry'Urugwiro, mufite ibibazo binyuranye, turabihanganishije. Ikiganiro cy'uyu mugoroba cyabaye kirekire, ariko kubera gusaba kwa Cecilia, ndizera yuko Cecilia usubijwe, umenye aho bikomoka, kandi tunaganiriye no ku mvugo zinyuranye. Nshuti rero bakunzi, na Leandre Isaka, iri ni Ijwi ry'Urugwiro. Ikiganiro cyari wa mugani w'Ijwi ry'Urugwiro. Nakagaruka, mugire ijoro ryiza. Itorero ry'abakera muri Kenya, muryitere, muzarihone n'umuco twunguka muvanguye. Turatashye amakombe, turatashye amasimbi, turatashye abataruka, kurinda twazindahira gusumba. Naragenze ndora amahanga, bonashakaga bo muresha, mbahebuye ngaruka hino, none ubu nzasazira i Rwanda. Turatashye amakombe, turatashye amasimbi, turatashye abataruhuka, kurinda twazindahira gusumba. Nimurahire mwirenge, murishinge mushize amanga, ko mutazagora amamunga.
turatashye ducyuye ibyiza twabigambiriye dukeye ducuranga umuco wacu niwo uranga abasekeye u Rwanda turatashye amakombe turatashye amasimbi turatashye abataruhuka kurinda twazindahira gusunga. urugwiro ni kimwe mu bintu bifasha kubaho mu buzima wishimye, kandi ibyishimo iyo ubifite mu mutima nta kindi kintu uba wumva kuri wowe cyakugiraho ingaruka, kubera ko ibije byose ubirenzaho kuko uba ufite ibyishimo muri wowe. Niyo mpamvu radiyo IRTV FM ijwi ry'urugwiro ihari kugira ngo yongere kugarura urugwiro muri twebwe. Dutega amatwi radiyo IRTV FM ijwi ry'urugwiro, ukurikira ukanda *, IRTV.fr. Tubashe kugira urugwiro twiyumvira radiyo IRTV FM ijwi ry'urugwiro.